Reka rero dutangire ikiganiro duhera ku nkuru zivugwa mu rwego rw'ubukungu murabizi ko ari cyo gice duheraho buri gihe. Tubwire ko kuva kuri wa gatatu I Kigali harimo kubera inama ya Golden Business Forum ihuriza hamwe inzego zinyuranye zifite aho zihurira n'ubukungu. Ikaba rero ari inama ibaye ku nshuro ya kabiri aho abayitabira bungurana ibitekerezo ku buryo bwo gukorana kurushaho hagamijwe kongera ishoramari riganisha ku guteza imbere ubukungu bw'u Rwanda n'ubw'Afurika muri rusange. Insanganyamatsiko y'iyi nshuro ikaba yerekeye ku kubaka ubukungu bw'Afurika hashingiwe ku isoko rusange rya Afurika. Gusa ngo usanga kigaragara imbogamizi zirimo ibikorwa remezo, ubumenyi bukiri ku rwego rwo hasi mu nzego zinyuranye n'ubusumbane mu bushobozi bwa ba rwiyemezamirimo. Umuyobozi wungirije wa Komisiyo y'Afurika Yunze Ubumwe, Dr. Nsanzabaganwa Monique, agaragaza ko Leta zikwiye gushyiraho politiki zifasha kubaka ubushobozi bw'urwego rw'abikorera, cyane cyane ba rwiyemezamirimo b'amikoro make. Muri Afurika iyo witegereje neza mu bihugu byinshi ubona urwego rw'abikorera rufite uruhare runini, ariko mu gice kinini cyarwo ndetse akenshi birenze 90% ugasanga niba bashoramari bato n'abaciriritse ba rwiyemezamirimo akenshi baba bakora n'ubucuruzi navuga wenda butanditse mu bitabo by'amategeko, ku buryo bibagora kumenya amakuru y'amasoko, bibagora kugera ku bumenyi, bibagora kugera kuri serivisi z'imari, bibagora kugera ku ikoranabuhanga no kunoza ibyo bakora. Nyamara ariko nibo batunze Afurika, kuko nabo bagore n'urwo rubyiruko, nabo bahinzi mu cyaro, nabo bakora mu dukiriro hirya no hino mu mijyi yacu, nabo ngaho mu by'ukuri bagize ubukungu bwacu ahanini. Icyo rero tuvuga nuko iri soko rigomba kumvikana nkaho ari soko rya bose, kandi koko ni no mu gihe, kuko nufata sosiyete nini iwenda tuvuga iri mu buhinzi bw'ikawa cyangwa se mu gutunganya umusaruro w'ikawa, igomba kugera ku masoko hirya no hino mu bihugu. Muri Afurika y'Amajyaruguru bakunda ikawa cyane, cyangwa se muri Afurika yo hagati. Ni gute twakora kugira ngo uwo muntu uri muri ubwo bucuruzi anazamukane n'abandi benshi, guhera kuri wa muhinzi w'ikawa, kuri babandi bayanika bayitunganya, uko bazayishyira mu bipfunyiko byayipfunyitsemo? Ni gute twakora ku buryo muri urwo ruhererekane rwose tugenda twubaka ubushobozi kugira ngo bagire uruhare muri iyo nyongeragaciro? Noneho ya mafaranga bayasigarane aho kugira ngo wenda tugire serivisi zimwe na zimwe tukura hirya no hino, ubone turi guteza imbere abahandi kandi twagombye kuba twishakamo ubushobozi. Icyo tuvuga rero ni ukugira ngo Leta zishyiraho za politiki n'uburyo ibyo bishoboka. Ni gute bakubaka urwo ruhererekane rw'inyongeragaciro abaturage bibonamo, abatoya bibonamo, kandi bakabubakira ubushobozi n'ibindi byose byangombwa kugira ngo nyine ako gaciro twongereye katubemo, twibere isoko kandi twihaze, tutagombye gutega cyane kubiva hanze. Nubwo tuzabitega nta wigira 100%, ariko tugerageze kugira ngo uko tubigenza gutyo bizanatuma duhanga imirimo, abantu babona uburyo bwo kubaho, na bwa busumbane bugenda bugabanuka kuko abantu babonye imibereho. Inama ya Golden Business Forum itegurwa na PSF urwego rw'abikorera. Umuyobozi mukuru w'uru rugaga rero Stephen Ruzibiza akaba asobanura ko nk'abikorera guhurira mu nama nk'iyi ari umwanya wo gusuzuma ibyo byose bikiri imbogamizi kugira ngo bishakirwe umuturambye, bityo ubukungu bw'Afurika nyine bushobore kubakwa mu buryo burambye. N'ibiganiro n'abantu guhura. Iyi nama rero cyatumye tuba tuyitumiza nk'abikorera cyangwa abahagarariye abikorera ni ukugira ngo duhuze abikorera baturutse mu bihugu bitandukanye, tubahuze n'abantu bo mu nzego za Leta kugira ngo nibitaragenda neza cyangwa bitava mu nzira bashobore guhurana, bavugane, barebe uburyo byakemuka. Ikindi ni implementation y'ibintu igenda uhura n'inzitane nyinshi.
so iyo abantu bahuye bakaganira habamo ibiganirwaho bikaba byavanwaho nizo nzitizi icyanyuma abikora bo bwabo bafite guhura bakashyiraho forums zabo platforms zabo aho bakemurira ibibazo hakabamo gukora partnership bakaba bakora ubucuruzi bahuriyeho rimwe na rimwe atari na ngombwa yuko yenda bajya mu gihugu runaka ariko umwe akohereza undi bicuruzwa undi akabyakira bikabutaso ni uburyo bumwe bwo gushyira guhuza abikorera n'inzego zitandukanye ari zitanga amafaranga ari ziga imishinga ari zikemura ibibazo mu nzego za indi nkuru tubageze mu rwego rw'ubukungu ni yerekeye ibijyanye n'iterambere ry'ingendo zo mu kirere tubwire ko societe y'indege ya Rwandair ivuga ko kugabanya ibiciro by'ingendo z'imbere mu gihugu byatumye umubare w'abayitega bikuba inshuro umunani kuva mu ntangiriro z'uyu mwaka societe ya Rwandair ikaba yaragabanyijeho 50% by'igiciro cy'itike y'indege mu cyerekezo Kigali Kamembe aho ubu ari amadolari 99 kivuye ku madorari 180. Ingendo indege ni kimwe rero mu gihutisha ingendo kuko nka Kigali Kamembe hakoreshwa iminota itarenze 30 mu gihe imodoka ihakoresha igihe kitari munsi y'amasaha 5. Abakora ingendo Kigali Kamembe bakaba bagaragaza ko ibi byihutisha akazi kabo bikabarinda igihombo ugereranyije no gukoresha inzira yo ku butaka. Bibangamye cyane kuko igiciro cyari kirekire abantu bose batabasha kucyafordinga ariko this time urabona ko byibuze abantu turabasha kubona ayo mafaranga yo kubasha kwishyura ni byiza cyane ariko challenge ishobora kuba irimo nuko indege ishobora kuhitaboneka iminsi yose mu cyumweru wari gufata imodoka yawe ugateguka ukayifata ukazi Rusizi ugasubirayo usanga genda kungana na essence kandi noneho indege yirihuta ubangwa iminota 40 ugeze aha ngaha niba hari icyo ukora ukaba ejo wasubirayo utarushye nta na risk yuko indi modoka yanagupfiraho mu nzira ukaba wabura n'umukanishi kugabanya rero ibiciro by'amatiki y'indege ngo bikaba byaragabanyije byarabanje gukorwa ku banyarwanda batega indege y'urugendo Kigali Kamembe ariko kuri ubu bikaba biri gukorwa kuri buri wese ujya muri iki cyerekezo umuyobozi w'ishami ry'ubucuruzi muri Rwanda ku kibuga cya Kamembe ariwe Umuhire Celine ashimangira ko kugabanya ibiciro byatumye abatega indege barushaho kwiyongera abaturage bacu bakano karere ni ubusabe bari basabye yuko bagabanyirizwa noneho ikigo ndetse na leta yacu ibirebaho kandi bahita babikora ku ndege Kamembe Kigali ubundi dutwara abantu bari bageze kuri 40 kubera kino kibuga cyacu gifite limite hanyuma muri abo 40 tukaba twabona 25 30 se kandi mbere nta nubwo barengaga 5 ubu ngubu rero umubare wariyongereye cyane by'ubukungu reka twerekeze ku bijyanye na n'igice twahariye isesengura mu bukungu aho usanga turebere hamwe ibijyanye nuko ubukungu bw'u Rwanda buhagaze ariko ntabwo ari ubukungu bw'u Rwanda gusa ahubwo turarebera hamwe n'ubukungu bw'isi muri rusange ndetse no muri Afurika bihagaze gute buzagenda buzamuka mu buhe buryo ariko tunareba n'ibindi byiciro bifite aho bihurira n'urwego rw'ubukungu murabizi rero buri gihembwe banki nkuru y'igihugu igaragaza uburyo urwego rw'imari ruhagaze ndetse n'ibyemezo byafashwe mu bijyanye na politiki y'ifaranga kuri uyu wa kane rero nabwo icyo gikorwa cyabaye bimwe mu mibare aba ari byo duheraho bigaragazwa na banki nkuru y'igihugu nuko wenda tubanje kureba muri rusange nuko ubukungu bw'isi umuvuduko w'izamuka ry'ubukungu bw'isi hazabaho idohoka kubera yuko muri mwaka 2023 ubukungu buzazamuka ku rugero rwa 3% mu gihe umwaka ushize wa 2022 bwari bwazamutse ku rugero rwa 3.5%.
ubwo ni ubukungu bw'isi muri rusange hanyuma noneho turebye ubukungu bwo muri Afrika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara turasanga naho hazabaho idohoka kubera yuko ubukungu naho buzazamuka ku rugero rwa 3.5% mu gihe mu mwaka ushize wa 2022 bwari bwazamutse ku rugero rwa 3.9%. Ubwo ni ubukungu bwo muri Afrika munsi y'ubutayu bwa Sahara muri rusange. Hanyuma turebye mu bukungu bw'u Rwanda turareba igihembwe cya kabiri cy'uyu mwaka wa 2023 ni ukuvuga ukwezi kwa 4 ukwa 5 n'ukwa 6. Imibare yihuse kubera ko imibare yose nyirizina itari yatangazwa kuko hariba itaraboneka cyane cyane ibijyanye n'umusaruro w'ubuhinzi. Turasanga ubukungu buzazamuka bwarazamutse ku rugero rwa 6.9% tugereranyije n'izamuka rya 14.8% byari byagaragaye mu gihembwe cya mbere cy'uyu mwaka wa 2023. Gusa guverineri wa Banki Nkuru y'Igihugu John Rwangombwa turaza kubikurikira mu kiganiro tukirambuye mu kanya asobanura yuko kuba ari uko bihagaze nta mpungenge abantu bakwiye kugira kubera yuko ahanini byatewe n'uko mu myaka wenda ishize impamvu izamuka ryagiye ryihuta cyane cyangwa se ubona ari rinini nuko twe tuvuye mu gihe cya COVID-19 igihe ubukungu bwasaga n'ubusubira hasi. Turebye rero ku bijyanye n'uburyo ubucuruzi n'amahanga buhagaze no kuvuga nyine u Rwanda uburyo rucuruzanya n'ibihugu by'amahanga. Ikigaragara nuko ibyo u Rwanda rwohereje mu mahanga turasanga ibijyanye n'uburyo icyuho hagati y'ibyoherezwa n'ibitumizwa mu mahanga cyariyongereye aho cyageze kuri 12.7% cyangwa se cyiyongereyeho ku rugero rwa 12.7%. Iki ni icyuho hagati y'ibyoherejwe n'ibyatumijwe mu mahanga. Iki cyuho icyateye kuzamuka nuko ari byo u Rwanda rwohereza mu mahanga byariyongereye ngo ariko nibyo rutumiza byariyongereye cyane bitewe nuko n'ubundi hasanzwe harimo icyuho bituma ibyatumijwe nibyongereye usanga icyuho gikomeza kuzamuka kuri urwo rugero rwa 12.7%. Agaciro k'ibyo u Rwanda rero rwohereje mu mahanga ni 5.3%. Mu gihe agaciro k'ibyo u Rwanda rwatumije mu muhanda mu mahanga ko kiyongereye ku rugero rwa 9.9%. Ibi biratuma n'agaciro k'ifaranga ry'u Rwanda kagabanuka bitewe n'uko niba ibitumizwa mu mahanga byiyongera biravuga ngo harakenerwa n'amadovize menshi. Agaciro k'ifaranga ry'u Rwanda rero kakaba karagabanutse ku rugero rw'8.76%. Ibi nabyo guverineri wa Banki Nkuru y'Igihugu arabigarukaho ariko anagaragaza ingamba nka Banki Nkuru y'Igihugu bafashe mu rwego rwo kugira ngo hatabaho ihungabana cyane cyane no kumenya uburyo ubwizigame bw'igihugu mu madovize buhagaze. Ibyo nabyo turabikurikira mu kanya gatoya mu kiganiro kirambuye twagiranye. Turebye rero ku bijyanye n'ibiciro ku masoko, yego biragaragara yuko bikomeje kugenda umuvuduko w'izamuka ry'ibiciro ukomeje kugenda umanuka kubera yuko muri iki gihembwe cya 2023 biragaragara ko iri zamuka ryageze kuri 15.2%. Muri uyu mwaka wa 2023 ni 2023 bivuye kuri 20.2%. Hanyuma iryo zamuka ikiza Banki Nkuru y'Igihugu yagaragaje nuko ihindagurika ry'iki gipimo cy'uburyo ibiciro bizamuka kizagenda kigabanuka. Ubundi mbago za Banki Nkuru y'Igihugu ni hagati ya 2.8%. Nibyo ni rwo rugero rutuma abaguzi bataremererwa cyane n'ibiciro ku masoko, hakaba rero binatuma hagenda hafatwa ingamba zinyuranye mu rwego
bwo kugabanya ibyo biciro. Banki Nkuru y'Igihugu rero itangaza yuko uyu mwaka uzajya kurangira irizamuka ry'umuvuduko w'izamuka ry'ibiciro ugenda ugabanuka ugeze byibuze munsi y'umunani ku ijana, hanyuma mu mwaka utaha bikazaba biri kuri gatanu ku ijana. Ibi rero mu rwego rwo kubigeraho Banki Nkuru y'Igihugu ikaba yongeye gufata icyemezo cyo kuzamura igipimo cy'inyungu ufatizo kiva kuri 7 ku ijana kigera kuri 7.5 ku ijana. Twakwibutsa ko iki gipimo cyakomeje kugenda kizamurwa mu rwego nyine rwo guhangana n'iryo zamuka ry'ibiciro twakomeje kugenda tubona, ariko Banki Nkuru y'Igihugu igaragaza yuko ririmo kugenda risubira hasi bitewe n'ingamba zaba arizo za Banki Nkuru y'Igihugu ariko n'iza guverinoma muri rusange ziba zigamije guhangana na n'iki kibazo kizamuka ry'ibiciro. Gusa hakaba hakiri imbogamizi cyane cyane ku bicuruzwa by'ibiribwa bitewe n'umusaruro w'ubuhinzi utaragenze neza. Hanyuma tugiye kubijyanye n'urwego rw'amabanki, nubwo bigaragara ko ubukungu butazazamuka nk'uko byari byitezwe ndetse no ku rwego rw'isi, ariko bigaragara ko urwego rw'imari rwo rugihagaze neza kuko rwazamutse ku rugero rwa 18.3% ku ijana mu mwaka wa 2023 mu gihembwe cya kabiri, aho umutungo w'uru rwego wavuye kuri miliyari 840.45 million ukagera kuri miliyari 990.635 million. Hanyuma urwego rw'amabanki ari narwo rwego runini muri uru rwego rw'imari dusanga rwo narwo rwarazamutse ku rugero rwa 18.5%. Turebye mu bijyanye no gutera imbere ku bijyanye no guhererekanya amafaranga hifashishijwe ikoranabuhanga, turasanga ibi nabyo bigenda bizamuka. Ibikorwa byo guhererekanya amafaranga hagati y'umuntu n'undi, no kuvuga ngo niba ukeneye koherereza umuntu amafaranga cyangwa se kuyamuha ugakoresha telefone yawe, ibyo bintu bikorwa byiyongereyeho 65%. Naho agaciro k'ibyo bikorwa, no kuvuga ngo ingano y'amafaranga abantu bohererezanya hagati yabo, nayo yarazamutse yiyongereye ku rugero rwa 78%. Hanyuma noneho twareba mu bijyanye no guhererekanya amafaranga mu buryo bwo kwishyurana, no kuvuga ngo ngiye guhaha nishyuye nkoresheje telefone cyangwa se nkoresheje nyine ubwo buryo bw'ikoranabuhanga, ibi nabyo byarazamutse cyane kubera yuko ibikorwa byazamutse ku rugero rw'136% ku ijana, mu gihe agaciro kabyo kazamutse ku rugero rwa 58%. Nene nababwiye yuko twaganiriye na guverineri wa Banki Nkuru y'Igihugu adusobanura mu buryo burambuye ibijyanye n'iyi mibare nari nkumujeho, ariko n'impamvu iba yateye iryo hungabana cyangwa se izo mpinduka ziba zabaye n'ibyemezo bagenda bafata n'ikiganiro kirambuye twagiranye. Ntabwo igabanuka tubona ryagombye gutera impungenge ku buryo rijya gushakirwa byagenze bite, kuko kuba tubona imibare ya hafi tubona ya 6.3% ku ijana n'ubundi bigaragaza ko ariko ubwo ni twebwe iyo twita composite index ya economic activity, imibare yihuse tutashyizemo iby'ubuhinzi. Ubwo buhinzi buzabonekera ikigo cy'irushanwa kibubonye n'icyo kizatangaza umubare nyawo uko byagenze, ariko navuga yuko ibirebye biracyagenda neza kuko serivisi nizo zirimo zizamura ubukungu cyane. Mu mwaka ushize kubera ko twarimo tuva ahantu hasi muri 2021 umuvuduko warazamutse kuko twarimo tuzahuka, bikomeza no muri 2022 kubungu bitangiye gusa naho bigenda buhoro. Ni nko kuba nkunda kubikoresha biri muhinga umushyitsi, iyo weza bwa mbere weza cyane, iyo wahinze ahantu cyangwa se haraye hamaze igihe hadahingwa iyo weza birihuta cyane. Iyo utangiye kugira ahantu umaze igihe uhinga bigusaba gushyiramo ifumbire nyinshi kugira ngo ushobore gukomeza kweza cyane. So nabyo rero ni
iyo turebye umusaruro uko uhagaze ku bukungu rwose ntabwo twagira impungenge ko bwagabanutse turacyari mu kigero cyiza imibare yatangajwe yuko na Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi ku bukungu buzazamukaho hafi 6.2% kuri uyu mwaka tubona n'ubundi tukiri mu nzira yo kuzabigeraho ariko cyo takwirengagiza nuko ubuhinzi ntabwo bwagenze neza mu bihembwe byombi ari igihembwe cya mbere ari n'iki cya kabiri cyarangiye mu kwezi kwa gatandatu ntabwo ubuhinzi bwagenze neza bikagira rero ingaruka kuri iyi ubukungu muri rusange uretse yuko no mu mwaka ushize niko byari bimeze ariko kubera ko serivisi zarimo ziva hasi cyane cyane ubukerarugendo bwatumye abaho kwihuta mu mvuduko w'ubukungu muri rusange so urumva rero ubukerarugendo twarimo tuva ahantu twabonaga abantu bari baragiye hasi abantu bazaga mu Rwanda bahita biyongera cyane guhera muri 2022 niyo dukomeje kubona uko biyongereye biradushimisha ariko biragoye kuba bakongera bakikuba inshuro bari bikujyugeranyije naho twarimo tuva muri covid niyo mpamvu bisa niyo mpamvu bisa naho umuvuduko wagabanutse ariko biracyameze neza ngira ngo iryo jambo rikunze gusa n'iritera urujijo cyangwa se abantu bakibaza izamuka ry'umuvuduko idohoka ry'umuvuduko twanabihuza n'ibijyanye n'ibiciro nabyo mwagaragaje yuko umuvuduko w'izamuka ryabyo waragabanutse ariko ibiciro byo biracyari hejuru kuko niyo abantu wenda bagiye kuhaha barabibona ko ibiciro bikiri hejuru ibyo byo bihuzwa gute kuba uwo muvuduko ugabanuka biragenda bijya simwana agaragaje ko uyu mwaka uzarangira bigeze ku munsi w'8% ariko nyamara umuturage agiye guhaha aracyabona ibiciro biri hejuru bihuzwa gute nibyo hari ukuntu bishobora kuba bitandukanye kuzamuka k'ubukungu muri rusange ni byiza kuzamuka kw'ibiciro ni bibi so ibyo turimo dukora n'ibyo twavuze ibyemezo tugenda dufata n'ibizego za leta zindi zifata ni ukugabanya uwo muvuduko wo kuzamuka kw'ibiciro buri yari gitangaje wenda cyaba kigoranye kumva ni uko iyo ubukungu buzamuka cyane akenshi butera kuzamuka k'umuvuduko w'ibiciro kuko umuvuduko w'ibiciro ni uko abantu babona amafaranga bagakena kugura ibintu byinshi hari ubwo biba bike ku isoko iyo bashaka kugura ibintu ari benshi kurusha ibiboneka igiciro kirazamuka buri gihe so hari ubwo usanga rero umuvuduko w'ibiciro uterwa n'uko ubukungu bwazamutse cyane ariko siko bimeze ubu ngubu ahubwo ikibazo twagize kinini cyateye kuzamuka kw'ibiciro n'ubwo ubuhinzi bwagenze nabi ko nk'uko mwambonye mu mibare n'ubwo kuzamuka kw'ibiciro guturuka ku bikomoka kuri peteroli kwagiye hasi byavuye muri 14 hafi bigeze kuri 4.5 icyenda ngira ngo muri iki gihembwe twavuyemo cya kabiri icyo twita ko inflation ni ukuzamuka kw'ibiciro kw'ibintu byose bisanzwe bitari ibiribwa cyangwa ibikomoka kuri peteroli tuvuge kwivuza amashuri ubukode bw'amazu n'iki nabyo byaramanutse byavuye hejuru ya 15 bimaze kugera mu 9 n'ibindi ariko ibiribwa biracyari hejuru cyane ibiribwa biracyari byari kuri 58 byamanutse byagiye kuri 40 hejuru ya 40%. Urumva cyari hejuru cyane kubera yuko ubuhinzi bwagenze nabi kandi ko ubuhinzi bugenda nabi niko abakenera kurya bo bariyongera uko wabonye abantu batuye u Rwanda bagenda biyongera ubundi uko biyongera twagombye kongera cyane umusaruro w'ibiribwa kugira ngo duhuze n'umuvuduko wo kwiyongera kw'abantu iyo hajemo ibibazo by'ihindagurika ry'ikirere bikagira ingaruka ku buhinzi abakeneye ibiribwa ni benshi ariko uko byo biboneka byasubiye hasi ibyo rero byatumye kuzamuka kw'ibiribwa rwose kuba kujya hejuru kubera ikibazo cyo guhindagurika ku kirere nk'uko mwabyumvise nyira ngo ibyo Minisiteri ishinzwe ubuhinzi n'ubworozi cyangwa se n'ikibuga cy'ibarashamira kirabitangaza nk'ibigori n'ibishyimbo ntabwo byeze neza mu bihembwe bishize ibirayi nabyo byabimaze igihe bitera neza ndetse mu mwaka muri iki gihembwe gishizeho byasaga naho byize ko bizera neza haza birabiza bya floods bituma habamwo nabyo kwangirika icyo leta yakoze tuzi wenda kizafasha kugenda kigabanya kuzamuka kw'ibiciro no gutumiza ibiribwa hanze nk'ibigori ari muri Zambia ari no mu karere
bizagabanya icyo kibazo dufite kumuvuduko w'ibiciro ku masoko. So uko tubona twebwe birimo biragenda bimanuka ariko biracyari hejuru uko twavuze. Kandi tuvuze ngo hamanutse umuvuduko wo kuzamuka kw'ibiciro ntabwo bivuze ngo ibiciro byamanutse. Niba ibiciro byiyongeragaho 20% bikiyongeraho 10% n'ubundi umuguzi we biriyongera. Wazabona byiyongeraho ku muvuduko. Icyo turwana nuko tumanura bikareka gukomeza gutumbagira. Icyo gihe bikaba stop dugo sinzi uko nagiye. Bikagumaho byari biri. Yego. So cyangwa se bikazamuka gakeya kadateye ibibazo. Nibyo tuba turwana byo nuko wa muvuduko ukabije uhagarara. Ngira ngo uko kurwana no kugira ngo bidakomeza kuzamuka nacyo cyatumye mwongera kuzamura igipimo cy'inyungu fatizo aho mwakigejeje kuri 7.5%. Ariko mwari mubikomojeho yuko wenda nko mu buhinzi haracyari ibibazo biterwa wenda n'imihindagurikire y'ikirere. Iyo mwebwe mwakoze inshingano zanyu nk'abanyi nkuru y'igihugu ariko ugasanga izindi nzego zigiraho zihura n'ibiciro n'ubundi haracyarimo imbogamizi, icyo gihe hakorwa iki? Ibi dukora ntabwo tubikora twenyine. Turi urwego rwa leta, hari inzego za leta zindi, hari n'inzego z'abikorera. So twese dufatanyiriza hamwe. Iyo twakoze ibyo dukora nka Central Bank, Minisiteri ishinzwe ubuhinzi n'ubworozi igakora ibyo ishinzwe gukora, Minisiteri y'imari mu kugena ingengo y'imari hirya n'uko ikora, buri umwe agira icyo akora gifasha mu gukumira ibyo bibazo duhura nabyo nk'igihugu. Ntabwo icyemezo tuba twafashe nka Banki Nkuru y'igihugu bihagije gukemura ibibazo byose dufite. Nk'ubuhinzi niyo twazamura interest rate 100%, ntabwo byatuma ibiribwa biboneka. Twebwe icyo dukora iyo tuzamuye urwunguko, twirinda yuko ntabwo tuba tureba ibi biribwa birimo bizamuka, ibiribwa birimo bizamuka dukorana n'ababishinzwe kugira ngo dufite akanama duhuraho na Minisiteri ibishinzwe n'abashinzwe ibyo guhindagurika kw'ikirere n'iki, twebwe tugatanga imibare ifasha mu igenamigambi. Ariko iyo ibiciro nk'ibiribwa bizamutse bituma mu mutwe w'abantu n'ubukode yashaka kuzamura n'uwiki n'uwiki, ibyo nibyo twebwe turwana byo ngo byo gukurikira. Mu gihe harimo hashakirwa igisubizo ikibazo cy'ibiribwa, ho kubaho ikintu cyaba buri wese yumva ashaka kuzamura buri cyo acuruza cyose, ni ibyo byemezo tugenda dufata no gukumira iyo uko kuba habaho ikintu cyo kwikanga buri wese agashaka kuzamura ibiciro. Yego. Hari ikindi wenda tuvuye ku bijyanye n'ibiciro, nifuzaga kureba ku bijyanye n'uburyo ifaranga ry'u Rwanda rihagaze ariko turigereranya n'amanyamahanga, cyane cyane turebye ku idolari rikomeje kugenda rizamuka mu gaciro. Nta kintu bishobora guhungabanya ku bukungu bw'u Rwanda, ariko munatubwira ubwizigame bw'igihugu mu bijyanye n'amadovize ubwo bwaba buhagaze gute? So ubwizigame kama ariho mpera, kugeza ubu ngubu duhagaze neza, kuko mu ntego dufite nuko tutajya munsi y'amadovize ashobora kuhaza gutumiza ibintu mu mahanga mu gihe cy'amezi ane. Nicyo gipimo dukoresha kureba niba ubwizigame dufite bw'amadovize buhagije. Ubu ngubu mu kwezi kwa gatanu twari ku mezi ane n'ibice bine. So aho rero dufite icyizere ko nta kibazo dufite ku bwizigame bw'amadovize. Ariko irebye ikibazo cyo ku isoko ry'ivunjisha kiraterwa n'ibintu bibiri. Kimwe, uko ubukungu bwazamutse cyane, ibituruka hanze bikenerwa kuva hanze byariyongereye cyane, ari ibiza mu nganda, ari ibiza mu ishoramari, ari ibiza mu bintu abantu bakenera. Uko ubukungu buzamuka niko abantu babona amafaranga, niko bakeneye ibintu bitandukanye. Ibyo rero bikazamura ibikenerwa. Iyo urebye imodoka ziri mu mujyi hano uzijyanye n'imyaka 3-4 iri inyuma, imodoka zarazamutse zabaye nyinshi. Uko ziba nyinshi niko ibikomoka kuri peteroli bikenerwa bizamuka. So ibikenerwa rero byarazamutse kandi bizamuka ku giciro mpuzamahanga cyazamutse, bigakenera amadovize menshi kugira ngo dutumize bya bintu. Niyo byaba ari wa mubare udahindutse, ariko kubera ko igiciro mpuzamahanga cyahindutse hazakenerwa amadovize menshi. So icyo ni kimwe mu cyatumye hazamuka gukenera amadovize y'ibikomoka ibituruka hanze. Ayo rero ubundi aboneka bitewe n'ibyo twohereza hanze. Ibyo twohereza hanze rero byarazamutse, ariko byo birazamuka byari bisanzwe birusha imbaraga n'ibyo dukura hanze. So ikinyuranyo hagati y'ibyo twohereza hanze n'ibyo dukura hanze cyariyongereye. Uko cyiyongera rero niko ruvuga ngo amadevize akenewe ku isoko
ni menshi kurusha ayashobora kuboneka ku isoko biturutse n'ibintu duko twohereza hanze uko amadovize tuyakura hanze ibyo rero bituma icyo twita force demand and supply bitera ku giciro kizamuka ni nkuko nk'ibi twavuga by'ibiribwa kubera ko ibiribwa ari bikiye ku isoko biciro byabo byarazamutse nuko ko n'amadovize abayakeneye ari benshi byatumye habaho kuzamuka ku giciro cy'amadovize ikintu uko abanyamerika ku bwabo ibyemezo n'abafashe kurwana no gusubiza inflation yabo hasi byatumye ifaranga ryabo rikomera ku rwego mpuzamahanga devize ryarakomeye ry'abanyamerika ku rwego mpuzamahanga nabyo amafaranga yose ku rwego mpuzamahanga agenda atagaciro ugeranyije n'idolari y'Amerika so nabyo birongera kuri tubona kwivunjisha ibyo rero harakorwa iki icyambere mu buryo bwihuse twebwe nka central bank nuko dukuramo ikintu cyari cyo cyose cyazanamwe barusabura mu nduru bakazamura kutagaciro bitagenanye n'isoko ko rihagaze so tumaze giye dukorana n'inzego zibishinzwe harimo abantu bacuruzaga amadovize ubwo bwa butemewe n'amategeko police maze giye bakurikirana kwihaniza abantu bashaka gukodesha amazu yabo cyangwa se ko bacuruza ibintu bakoresha amadovize ibyo turabikurikirana abafashwe tukabahana ariko noneho uretse kunoza imikorere ya gisoko ryivunjisha kubera nyine ikibazo gikomeye gihari ni ubuke bw'amadevize ugereranyije n'akenewe byabaye ngombwa kutwongera ayo dutanga ku isoko ubusanzwe dutanga miliyoni eshanu buri cyumweru ku isoko ryivunjisha tuyaha amabanki guhera mu kwezi kwa karindwi rero twarongereye tuyakura kuri miliyoni eshanu tuyashyira kuri miliyoni icumi iyo urebye byagize ingaruka nziza kuko guta agaciro byaragabanutse ukurikije uko byari bimeze mu gice cya mbere cy'uyu mwaka byaragabanutse cyane muri iki gice cya kabiri cy'uyu mwaka so n'izo ngamba turimo ariko mu gihe kirekire nuko leta yashyizeho ingamba zo kongera amadovize aturuka hanze harimo ibi ubona by'ubukerarugendo iby'inama zitegurwa hano gukangurira abantu hari ikigega gihari gifasha abantu gukora ibintu byoherezwa hanze so niwo muti uzatuma dushobora kongera amafaranga dukura hanze akangana nayo dukeneye gutumiza ibintu hanze na made in Rwanda nayo ni ukugeza gufasha ibintu twagakwiye hanze bigakorerwa mu Rwanda bikagabanya amadovize akenerwa n'izo hari mu buryo bwa vuba ariko no mu gihe kirambye ariwo muti uzaturuka yego hari ikindi kibazo twifuzaga kubasobanuza hari banki zigenda zigurwa n'izindi ibi ntago bishobora kuba byatuma wenda habaho nk'ihungabana ry'amahirwe kuri serivisi ku banyarwanda bitewe n'uko usanga ari serivisi yihariwe n'abantu bakeya niba hari banki icumi imwe ikagurwa n'indi ubwo zirabikenda gutyo gutyo zikaba zagabanuka nta mpungenge byatera no kubijyanye no kwihiganwa mu bucuruzi oya nta kibazo dufite ahubwo iyo urebye twebwe biriya turabona ko ari byiza kuko biratanga ibigo by'imari bifite ubushobozi kuba byafinansa imishinga minini yateza imbere ubukungu ikindi ntabwo ari banki imwe cyangwa ebyiri nini zakora ibyo zishatse mu isoko ifite amabanki atatu ane asa naho yenda kunganya ubushobozi icyo gihe wizeye yuko ntawuzirara ngo akore ibyo yishakiye haba harimo gupiganwa so nta kibazo rero dufite ku mabanki icumi navuga komersiyali dufite ku isoko ryacu ko ringana rwose arahagije ahubwo biriya kuba habayo kwihuza birongera ubushobozi birajya mu nzira nziza so twabyishimira naho kuba ari banki z'inyamahanga usanga zigura izinyarwanda byo nta kibazo bishobora kuba byahungabanya ku bijyanye n'imikorere icyo dushaka ni ishoramari ibyo dukora byose nk'u Rwanda ni ukureshya ishoramari ryaturuka hanze ryaturuka hano ko n'uwo mushoramari wo hanze yaguze banki kuko afite amafaranga aje gushora mu Rwanda ntabwo yayiguze ngo yajyane hanze yayiguriye hano kandi urebye urwego rw'imari yacu ukuntu rwakomeje gutera imbere mu myaka icumi ishize ayo mabanki y'abanyamahanga arimo niyo arimo afasha n'iryo terambere nta mpungenge rero dufite rwose muri politiki ya leta muri rusange harimo gushishikariza abashoramari yaba uwo hano yaba uwo hanze nta kibazo gihari nta mpungenge dufite na gato cyangwa ngo nuko habaho uko dukurikirana ishoramari ntabwo ari umuntu uje ngo arasahuye arajyanye iwabo ahubwo arimo aradufasha
gushora imari mu gihugu cyacu no guteza imbere ubukungu bwacu nta mpungenge rero na zimwe zihari rwose wenda tugana ku musozo nifuzaga kubabaza mwagiye mushyira imbaraga mu gushishikariza abantu ndetse munashyiraho n'ingamba mu gushishikariza abantu kwitabira gukoresha amafaranga guhererekanya amafaranga hifashishijwe ikoranabuhanga byagiye binatera imbere ariko muri iyi minsi urajya kwishyura umucuruzi wajya gukoresha telefone akakubwira ati igipimo badukatagaho amafaranga cyariyongereye byaba bihagaze gute biraterwa n'iki ntago mufite impungenge ko byasubiza inyuma iyo nzira igihugu cyari kirimo hari nk'umucuruzi wampaye urugero rw'uko ubundi yari 0.5 kuhera ku mafaranga 400,000 kuzamura atari ko 2% kandi ku mafaranga yose ayo makuru sinzi ari cyereka ukoresheje za karite za credit card cyangwa debit card oya kuri Momo Pay oya ntabwo ari ntabwo ntacyazamutse ahubwo barimo biga ukuntu bishwa komeza no kongera kugabanya kuri ntuza kuri transaction zo hasi ntacyazamutse kandi nkuko yabonye mu mare twatanze abantu bakoresha iriya koranabuhanga ryo gucuruza bakoresheje telefone batwakoresha ya Momo Pay barayongereye cyane n'abayikoresha nubwo bakira benshi bakiri muri amafaranga make ari hasi y'400,000 ariko byibuze kuba abantu bayikoresha bariyongereye cyane nabyo biratanga icyizere ko abantu uko bagenda bayimenyera azanatinyuka n'umuntu uje kugura ikintu cy'100,000 ntiyumutera impungenge ko yatanga ibihumbi nyangwe yuze kugura iby'100,000 utanga amafaranga 500 urumva rero ku muntu wakira 100,000 gutanga 500 yo kujya gukoresha serivisi zawe aho kugira ngo uyafate ufate imodoka cyangwa utume umuntu kuyajyana muri banki uko bagenda biyongera niko babona ubwiza bwabyo dufite icyizere ko bizarushaho no kwaguka mu mibare ikoreshwa inyuzwe muri iyo miyoboro ya telefone ubundi ibi bigo by'itumanaho ari nabyo ahanini usanga bitanga iyo serivisi cyane cyane iyo bijya kugena amafaranga ese nibyo bibigena ku giti cyabo cyangwa bibagisha inama nk'abanyi nkuru y'igihugu nimwe mugena amafaranga ntabwo tugena urumva kiriya ni igiciro ku bucuruzi bwa serivisi z'imari ntabwo tugena izo ntabwo leta cyangwa twebwe tugena ibiciro by'ubucuruzi bwa serivisi z'imari dushobora kujya inama nko kuriya kumanura kuva kuri 1% kugera kuri 0.5% twagiye inama uko tubibona ahubwo mu gihe kizaza iriya ntuza araswitch irimo izahurwa hazajyaho noneho umuyoboro ukoreshwa na bose uyu munsi izo twavugaga merchant codes uri umukiriya wa MTN urakoresha kuri merchant code ya MTN niwe wenyine wayikoresha na Airtel nayo yatangiye kubikora mu gihe kizaza nibishoboka mu mpera z'uyu mwaka cyangwa mu ntangiriro z'uyu mwaka utaha noneho naba ndi umukiriya wa banki runaka naba ndi umukiriya wa hehe hazaba hari nimero imwe nshobora gukoresha kwishyura ibicuruzwa ngiye kugura ahantu ari hose bizatuma rero byongera cyane gukoresha ikoranabuhanga mu kwishyurana ibyo nabyo twizera yuko uko bizagenda uko bizafasha kuba hagabanuka ikiguzi cyo gukoresha iriya miyoboro twizeye yuko ibyo tubona uyu munsi biratanga icyizere ari ibimaze gukorwa ari ibirimo bitegurwa bizashyirwa ku isoko vuba bizongera cyane gukoresha ikoranabuhanga mu kwishyurana kandi nibyo twifuza murakoze cyane gavana ni ikiganiro rero twagiranye na guverineri wa banki nkuru y'igihugu asobanura ku bijyanye n'uko ubukungu buhagaze ariko n'izindi nzego mwagiye mwumva reka rero tubashimire njye naho kuwa kane w'igitaha mugire ibihe byiza.